tugombye kubasuhuza abakunzi ba muganga felicien tv nk'uko bisanzwe iteka rero ntabwo tujya tugatindira kugira ngo tubagezeho ibiganiro binorosoye ibiganiro bigiye bifite umuzi n'umuzingo kugira ngo tuba vile muzi n'umuzingo byinshi bigiye bitandukanye byihishe mu bintu byinshi cyane tutari tugiye tuzi kuko byagiye bigaragara ko ari n'inkiko kuko imibereho ya mwene muntu ari yo ishobora kuba yagenda imushyira mu kaga cyangwa se wenda akabura none yagenda imukiza iyo wahisemo rero kubaho neza kandi ukabaho neza bigenda bigufasha kugira ngo ubashe kuba wabaho neza uyu munsi rero tujya kugenda tuganira byinshi bigiye bitandukanye tujya kugenda tuganira byinshi byagufasha mu buzima twajya tugaragaza rero yuko ibyinshi bidukikije cyangwa se ibidukikije ibintu biri sarawundi ngiye cyangwa se bigiye bidukikije n'ibyo bigenda birimo n'ibyo birimo ibyatwangiriza kandi nanone n'ibyo binarimo ibyagenda bidukiza ibintu byinshi bigiye bitandukanye akaba ariyo mpamvu rero tugomba kugenda tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye rero turabasubije mwese mujye muhiririye hirya no hino mu gihugu cyacu hano mu rwanda bari mu ntara y'amajyepfo Iburasirazuba iburengerazuba ndetse n'abandi mwese muri hirya y'igihugu cyacu mu biyaga bigari hano mu karere k'ibiyaga bigari ndetse n'abari hirya y'imbibi z'u Rwanda yo kure i rwotamasimbi mu buraya ndetse n'abari hirya no hino nka za amerika za canada ndetse n'ahandi turabasubizenga amahoro y'imana aba ari namwe kandi muhaye muronke ibyo murimo niba weho uri kubona wari watangiye gushaka amafaranga bikaba byanze wicike intege abwo aho kohomereza kuko ni byiza kugira ngo ube wakomeza guhatana uyu munsi

zigera ku bantu benshi bagiye batandukanye uyu munsi rero tu tugiye kubaganiriza ku bijyanye n'ibinyampeke byuzuye aribyo twita horugurayini cyangwa se ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo ibinyampeke byuzuye cyangwa se ni ukuvuga ngo horugurayini horugurayini rero cyangwa se ni ukuvuga ngo reseyare kompure ni ukuvuga ngo rero eee ni ibyo kurya cyangwa se ibinyampeke ibinyampeke rero twavugamo ni byinshi cyane bigiye birimo cyane aha twagaragazamo byinshi bigiye bitandukanye harimo nk'inkizo twakwita harimo nk'umuceri twakwitamo ingano ibigori amasaka uburo ndetse n'ibindi byinshi bigya bitandukanye kuko harimo byinshi harimo nk'ibyo twakwita abantu benshi batatagenda bazi k'io twakwita barey cyangwa se zirabakunze m e, oruje e, hakaba harimo wita batwit za barga hakaaa witbari rice widrice horai blonris kinoa milet popcorne outmr rero ibi byose ni ibinyampeke ariko hari byinshi bigenda biboneka mu rwanda ariko mu rwanda ibinyampeke dufite nk'ibigori tukagira amasaka tukagira ingano tukagira uburo tukagira umuceri ndetse tukagira n'ibindi ariko cyane cyane ni ibe ngibyo dukunze kuba dufite mu rwanda niyo mpamvu runaka ubikoresheje neza byagenda bigufasha kugira ngo ubashe kuba wagenda umererwa neza urebe tujye kureba akamaro kanini cyane k'ibinyampeke ibinyampeke rero akamaro ka mbere k'ibinyampeke byuzuye iyo rero mvuze ibinyampeke byuzuye imba mvuze kugira ngo ni bya binyampeke ushobora kuba wafata utabanje wabinyuza mu nganda byajya bigaragara ko yuko ushobora kuba wafata ibigori ukabibetsemo ifu ya kawunga iyo ufite afu ya kawunga rero ntabwo iba icyuzuye ahubwo ni ukuvuga ngo ifu ya kawunga kugira ngo bayishye hari ibigori biba bigizwe n'ibice bitatu hari agahuki inyuma korone ndetse kandi hari no hagati na hagati hariho haba hari icyo bita amido iriya fu y'umweru bayita amido rero mo hasi mo hasi cyane haba harimo umutima w'ikigori urumva rero ikigori rero iyo uvuze ngo horigurayini cyangwa se uvuga ngo ikinyampeke cyuzuye nicya gishobora kuzafata byabiguriwe ukabishesha ari inyuma ari ya amido yo hagati ndetse kandi ari na wa mutima byose ukabisikira hamwe maze warangiza ukabikonsoma uko byakabaye icyo gihe rero nubwo ubuvuzi ngo ufashe icyo bita hodi giriyini cyangwa se n'ubuvuga ngo byuzuye n'ubwo ufashe ibyampeke rero byuzuye bitandukanye rero no kuba wafata ibyampeke biri refinayidi n'ubuvuga ngo refinayidi n'icyangombwa ushobora gufata ibyampeke bakabishyira mu mashini ibihubaka bijugunya bakajya kubiha amatungo barangiza bagafata imitima nayo bakayikuramo kuko byagira bigaragara ko imitima impamvu bayikuramo iyo ufite imitima ukaba wabishyira ifite imitima ifu ipfa vuba ariyo mpamvu rero bagomba kugomba konserva amido amido rero ni uvuga ngo ni karako hagati niko bafata rero akaba ariko bakwihera twabisanga nko mu mafarini ifarini nayo iba iri rifinayili ya fiyini bakoresha imigati nayo ntabwo ubifite ntabwo aba ari ibyampeke byuzuye rero no kugira ngo musobanukirwe ibyampeke byuzuye ngo ni iki rero mubashe bashekwa mwasobanukirwa ariko kuvuga ngo ibyampeke cyuzuye niyo ufashe amasaka urayafata uko yakabaye ufata ingano uko zakabaye ariko bitandukanye nacyo cyo kujya gukora ifarini ifarini twita ifarini he ifarini niyo uvuga ngo yingiye ikora imigati cyane cyane imigati imigati dukunze kurya imigati iba iba ituzuye kuko ni ukuvuga ngo barakuyemo igihu bagakuramo ndetse n'umutima maze barangiza bagasya amido amido rero niyo bakuramo imigati niyo mpamvu rero abantu bakunze kurya imigati amandazi ibintu nk'ibyo bakunze kubikosoma cyane bakunze kugira ikibazo cya constipation kubera ko iyo ufashe lesionoid pawura ni ukuvuga ngo reba iyo ufashe ifu cyangwa se fororo ifashe ni ukuvuga ngo iyi fu iri fino cyangwa se bacishiye mu nganda nta kabuza rero kubera ko haba harimo za fibure bituma ushobora kuba warwara constipation abantu baba barya imigati cyane amandazi cyane bakunze gukora ikibazo cya constipation kubera ko iryo fu bakoresha ntabwo aba ari yuzuye ariko uzareba umuntu ufata igikoma cy'imvange agafata igikoma cy'imvange yarangiza kandi agafata kibigora akabihekenya agahekenya akaba yatekingana kenya akaba kandi yagenda akoresha ibyo bintu nyine we ntabwo azagenda ahura n'ikibazo cya constipation rero urumva ko ni mu mashini kuba mwasobanukirwa ibinyampeke byuzuye uyu munsi tugenda tugana n'ibyo nari kukubwira nyine tugiye kurebera hamwe umumaro w'ibyo ibinyampeke byuzuye e ibinyampeke byuzuye buri nyinshi kandi birimo fibre tukavuga rero za fibre rero zishobora za kuba zagufasha ku bintu bijyanye e na digestion harimo za cyane cyanecyane nkaza vitamin kyan kyan za b harimo nkaza niasune vitamine vitamin bss yakamutiamine vitamini b, ya b folate harimo ndetse na za minerahee harimo za minerho cyangwa se niyo ngo imyunyu ngugu twavuga n'uvuga ngo harimo nka senke hakabamo ubutare iyo ufite iron hakaza manyesium hakaza manganese harimo ndetse na za poroteyine ariko nkeya ariko ntabwo ari nyinshi cyane harimo na za antioxidant cyangwa se antioxid zazindi zidufasha kugira ngo ubashe kuba wagira amaraso atembera neza ubashe kuba warwanya Ibinuri urumva rero akamaro ka kabiri rero kizwi horugroyeni cyangwa se bivuga ngo ibinyampeke byuzuye bizagabanyiriza indwara z'imitima byagiye bigaragara ko rero abantu bakunze konsoma ibyo kurya byuzuye cyangwa se ibi binyampeke byuzuye bagenda bagira amahirwe yo kuba batagwara indwara nka nk'indwara z'imitima za hiperitansiyo n'izindi zose zitandukanye ziba zishamikiye ku mitima Uh, akamaro ka gatatu rero uh, kibi nyampeke byuzuye uh, horgroin uh, bizakugabanya lisk zuko waya wagira stroke nko namaze kwivuga rero byagiye bigaragara ko baravuga ngo horugureyini meyo hose hepfo wawa yoru risiki ofu sitoroke bakavuga hari ubushakashatsi bwagiye bukorwa babukorera ku bantu i magana abiri mirongo itanu bafatanya uvuga ngo abenshi cyane bagenda barya izi horugureyini byagiye bigaragara ko cumi na kane ku ijana bagabanye sitoruke abantu bagiye rero cumi na kane ku ijana mw'abo bantu bose bakunda gukonsoma ibinyampeke byose bagiye bagabanya izi sitoroke cyangwa se kugenda baturagurika udutsi tuka mu bwoko kubera ko byari byagiye bigaragara ko iyo amaraso atagira neza mu bwonko cyangwa se akagira amari kuvuduka cyane kubera yuko huzuyemo ibivuta byuzuye mu mitsi yawe bigahita biba rero twadutsi tuka mu bwonko tugenda dushwanyagurika aribyo nyine ni ngo twita sitoke kandi akamaro ka kane kiba ibinyampeke byuzuye ibinyampeke byuzuye kandi byagufasha kugira urwara indwara ya obesite mu gihe ukabije byagiye bigaragara ko rero nk'uko twagiye kwibwa mu biganiro byagiye bitambuka kuko ibiganiro byacu ni uruhererekane rugenda rushobora kuba rwagenda rugaruka hari ikintu ushobora kuba twaravuzeho twakivugaho ndetse kandi twa tukaba tuzakomeza kukivuga uko byajya bigaragara ko ibyo kurya byiza bikuzanira ibintu byiza uzasanga tuzakunze kwibanda ku mavuta n'ibyo twita cyane amavuta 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 buri gihe sike mukavuga bati turiya muntu ni umwanzi w'amavuta amavuta araryoha ntabwo ari ukuvuga ngo ntanga amavuta amavuta ni meza mu mubiri wacu ariko buri gihe uza uza ngaruka kuri fati uzumva ngaruka kuri cholesterole ibyo nzaga bigarukaho igihe kirekire kubera ko cholesterole ni umwanzi mubi amavuta mabi yuzuye mu mubiri wawe menshi cyane atuma imitsi idatembera neza atuma amaraso atembera neza mu mitsi byagaragaye ko ari umwanzi wawe rwose ukomeye cyane akaba ari impamvu runjyana bigaruka ureba nka bigaruka ko abantu bashobora kuba barya izi ibinyampeke byuzuye bagenda bagira amahirwe yo kuba bagabanya ubuzi cyangwa umubyukari byagiye byagaruka ariko uvuga ngo ibinyampeke byuzuye ntabwo bifitemo ibintu bibyibushya ntabwo bifitemo ibintu byongera ibiro ahubwo bituma ibiro biringanira hari akamaro ka gatanu rero k'ibinyampeke byuzuye bigabanya diyabete nkuko bwa kabiri iyo bita nuvuga ngo tayipe tu diyabete nuvuga ngo iyi diyabete mu bwoko bwa kabiri rero niya diyabete ushobora kuba wagenda urya ibyo kurya isukari igahita izamuka ukaba wakwikubita hasi ukaba wapfa baravuga ngo yitingi horu iyi ni polisi ofu rifinedi gereyini bavuga ngo n'uvuga ngo kurya ibyo kurya cyangwa se ibinyampeke byuzuye ukabisimbuza yaba amafu aba yanyuze mu nganda byagaragaye ko bishobora kuba byagenda bigabanya indwara ya diyabete bagira avuga ko rero bajya bakora ubushakashatsi bagasanga abantu bakunze kuba bagira inyampeke byuzuye barwaye diyabete n'ukuvuga ngo rero umurwayi wa diyabete iyo umuhaye ibinyampeke bivanze wamara kubimuha warangiza ukamurinda mu isukari maze akakunda kubikosoma cyane ndetse akongeraho n'imbuto wa murwayi wa diyabete usanga isukari igenda isubira kuri gahunda akamaro ka gatandatu rero k'ibinyampeke byuzuye bifashe ya digesiyo cyangwa se igogora ry'ibyo kurya n'iyo wakoze ku nk'igikoma iyo byuzuye bigufasha kugira ngo ubashe kuba wagenda digesiyo yawe cyangwa se wenda igogora rigenda neza kubera ko iyo tuvuze ko guhura umujyi wumva fibure cyangwa se fibazi ni ubuvuga ngo bwa buguzi buzibugenda biri mu byo kurya bimwe na bimwe hari ibyo kurya bidafite ubwo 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 buguzi nkuko nabikubwiye nyine nk'ibyo kurya nakwita mu byashimungande byinshi buriya buguzi babukuramo eeee bamara kubukuramo rero wabirya ugasanga ugiye kujya kuri tuwarete biranza niyo mpamvu binagenda bikanakubyibushya cyane nukubera ko badafite buriya bugozi rero ni ukuvuga ngo ibingibi rero ni ukuvuga ngo ibinyampeke byuzuye bikunze gukora icyo byita benefisiyo gate bagiteriya ni ukuvuga ngo ibi byo kunywa ibi binyampeke byuzuye bigenda byongera icyo twakwita icyo twakwita Probiotics probiotics rero ni za bagiteri nziza ziba ziri mu mara yawe cyangwa se muri gati zizatuma ni uvuga ngo rero ugenda digisiye imera neza ugasanga rero umuntu ntihagugaye kandi ugasanga ibyo wariye biri kugenda bikoreshwa icyo bigomba gukora

mu nyama zawe ugenda uragira ibindi bibazo muri za articulation zawe none bika byangenda guteza ikibazo akarimo hamvaa rero bigufasha kugira ngo infaramaso cyangwa se kubyimbagirana bibe byabigabanya kubera ko biba bifite icyo twakwita ama ashobora kuba yagenda gufasha kugira ngo ibyimbagirana rigende rigabanye kubera ko nakubwiye ko bya bindi bya antiokusidenti bya bindi bigabanya amavuta bituma utaba wagenda ubyimbagirana mu ngingo ndetse no kubyimbagirana mu mikaya kandi rero

byajya bigaragara ko ubushakashatsi bwajya bugaragaza ko abantu bashobora kuba bakonsomwa ibya peke byuzuye bagenda bagira ibyago byo kuba barwara iyi ndwara ya kanseri z'ubwoko buba bugiye butandukanye akamaro ka cyenda ni ko ka nyuma bizagenda akamaro k'ibyampeke byuzuye bizagabanya impfu za hato na hato abantu bashobora kuba nk'umubyeyi ashobora kuba umwana yapfira mu nda ataravuka byitwa pirimacu gifu imfu zimwe na zimwe ni ukuvuga ngo rero iyo ufite ibintu byo kuba umwana uri mu nda ushobora kuba wagenda ibibazo ndetse no gupfa imburagihe hari abantu rero byagenda bigabanya niba umubyeyi akunda gukonsoma amazina y'inyampeke byuzuye bigatuma byara umwana muzima wuzuza ibiro umwana umeze neza udafite ko hari igihe abana babyivuka n'utundi tubazo cyane kubera ko ibintu nyina yariye byaragiye biramugira ingaruka wa mwana uri mu nda niba rero uri umudamu twite agerageza gufata igikoma cy'inyampeke byuzuye niba wafata umutsima w'inyampeke byuzuye nurangiza ubikonsome cyane nurangiza urenzeho imbuto nurangiza urenzeho n'ibikomoka ku matungo ariko bikiri keya maze ubeho neza maze uzabyara umwana muzima maze umwana azabyivuke afite ubuzima buzira umuze asitaravisita rero naho ubutaha mwari kumwe na muganga fulesiyani asitaravisita kandi ndababwira yuko mwakomeza kugenda mukora sabusikarayibe mwarangiza mugakora na sheya kugira ngo izi videwo zacu zigende zigera ku bantu benshi bagiye batandukanye naho ubutaha imana kandi uwiteka akomeze a a varinde